naho ibyago byaza baravuga ati naho ndiho naho napfa nziko nkundwa n'Uwiteka ibyo biramagije ndamahoro imana shinge uyu muntu yageze mu gikombe cyitwa baka ati hindura nkantu amafoke imana shinge uyu muntu yageze mu byago ntabo n'ibyago ko bihari ahubwo rwa ati imana yandenge cyane ikankura mu rupfu n'uyu munsi iri kumwe na imana shinge uwo ni umuntu ufite imana yakuba nk'umutabana bambaye ubusa waratwana lawa labini waratwambitse ndetse dushonje waratugaburiye Uwiteka ibyo n'ubihimbari turagushimiye amasaha kugira neza bugacya bukira cya mbere nabujya abandi ku izuba riguye nta nubwo wanubwo imvura iguye byo turanene kuta enefone staya zunepa enekune sansoma byo turanene duromera yo twabigushimiye ngaho ntushyirwe hejuru aya masaha tukaza kajya tujya gutangira nimero z'ubane natwe bitavuga imana bicaceke havuga ijwi ryawe ariryo ryumvikana aha hantu tukubere mikoro wirangururire kandi uzubane natwe zudushoboze duha amagambo y'ubwenge ijambo rye ryaratubwiye ngo nimukomanga muzabakingurira natwe levone stata kune mando ene stakuta ene gome nene fone staya zola wala bi ene fo tala wala ratune tangore wasika ifite imana yakobo kandi uyu muntu uko byaza kose avuga ati ni ukuri aririmba indirimbo ya 21 mu gakiza nimuze turebe imbere twiringira imana ya dutegereze igitondo imana yacu nizakora imirimo ngo izategeka isi yose nyuma yizirukana satani ngo nestalawa labini ngo nirangiza ngo tuzanesha nidusaba ikindi kintu kuko imana igitwumvira imana ashima ndetse uyu muntu ufite imana yakora nk'umutabazo akiringira imana ye uyu nguyu ava aririmba indi ndirimbo ivuga ngo kera bakwiringiraga ngo bari mu mahoro bagufite tugufite nta wundi murengezi twigera twifuza na rimwe ubu ni umuntu ufite imana yakobo nk'umutabazo imana ishimwe dushimiye imana rero ikindi kintu nababwira uko byasa kose imana ntabwo yakora ikosa yo gufata umuntu wayo ngo imuteze abantu icyo kintu ntabwo mpfa kuba ufite imana yakobo umuntu ufite imana yakobo agiye gutungura umuntu ufite imana yakobo agiye guca abandi bantu aneye guca umuntu ufite imana yakobo agiye kwitera umwitero abandi bari kwicwa n'imbeho uyu muntu ufite imana yakobo ubwo bunyereri buje uyu wagiye gutambuka muri ubunyereri ntacyo abantu uno muntu ufite imana yako nk'umutabazi akiringira imana imana ishimwe misunge niwe buye nyanzwe na bubatsi ariko kumana nityo ikomeze imfuruka misunge nine kalawa nyanzwe na bubatsi ariko kumana nityo ikomeze imfuruka arihanukira ati petero arihanukira ati uri yesu kristu umwana w'imana ihoraho twarakumenye yesu twarakumenye twarakumenye yesu twarakumenye waduhaye agaciro twarakumenye waduhuje n'imana twarakumenye twarakumenye yesu twarakumenye twarakumenye yesu twarakumenye waduhaye agaciro twarakumenye waduhuje n'imana twarakumenye Abayo TV ndagusuhuje cyane wewe wasemo gukurikira Abayo TV YouTube channel nkuko bisanzwe rero Imana igikunda kutuzanira abakozi bayo harimo abahanzi abavuga butumwa abahanuzi ndetse n'abandi bantu baba bafite ubuhamya bwadufasha muri uru rugendo rujya mu ijuru uyu munsi nkuko ibibona imbere ya kamera hari ab'Imana yaturarikiye ni abakozi b'Imana babiri mbo natinze reka mbaho umwanya babasuhuze ndetse banabonereho kutwibwira Imana iduhana umugisha murakoze cyane nitwa Naturuta Imana Elia ndi umusore ntuye mu Gatsata niho ntuye nkurira umurimo w'Imana mu Cyahafi ku itorero rya Cyahafi Paruwasi ni Muhima rero Imana iduhana umugisha Imana iguha umugisha cyane ndumva rero na mushiki wacu nawe yatwibwira akongera kiyibutsa abantu bakurikiye Abayo TV kuko ndabizi ko atari ubwa mbere mumubona ndagira ngo yongere yibutse abakurikiye Abayo TV murakoze cyane Yesu nashimwe cyane amen nange nitwa umubyeyi Delphine abenshi muranzi nk'uko abivuze ariko n'abatanzi mumenye nta kibazo ndi umukobwa
abandi umuhanzikazi uririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Byumvise rero abangaba nibo tugiye kubana n'Imana yatugeneye kuganira nabo uyu munsi. Rero ndagira ngo mbaho umwanya batugezeho iki Imana yashyize ku mutima wabo. Ariko ntatinze ndagira ngo mbanze nkwibutse ngo nimba utarakora subscribe kuri iyi channel aka niko kanya kugira ngo ubikore. Kanda aho hasi mu ijambo ritukura subscribe urahita ubona akantu kameze nk'inzogera ugakandemo, ubundi uzajya ubona notification uko Imana ituzaniye umukozi wayo cyangwa se turarikiye abakozi bayo nka babiri nk'uko uyu munsi yabigenje, ujye uhita utanga abandi kubibona kandi ndabizi ko bizajya bigufasha muri uru rugendo. Bakozi b'Imana rero bakristo bene data mbahaye ikaze muri studio za Abayo TV. Bo ndagira ngo mpanze mbwire umwe uyu musore ndimo kureba imbere yacu, ese ubundi mu busanzwe ko tuzi ko hari impano z'umwuka wera Imana igitanga, kuririmba, kuvuga ubutumwa, ubuhanuzi, muri make mu nzu y'Imana mwebwe n'iki mukoramo? Murakoze cyane mu nzu y'Imana andu muririmbyi waba ku giti cyanjye cyangwa se muririmbyi uririmba indirimbo ari wenyine n'ubundi nabaga no muri korali. Ikindi kintu nkora mu nzu y'Imana ndetse ndi n'umuhanuzi cyangwa se umuntu muvuga butumwa bitewe no kubivuga, ndetse nkaba ndi n'umubwiriza n'ijambo ry'Imana. Rero uko Imana impaye cyose bitewe n'uko Imana ikimpaye ako kanya ndagikoresha. Ubwo niba ari ubuhanuzi ndabukoresha ibumpaye, niba ari ukuvuga ijambo narivuga, niba Enesta yari uguhanura nabyo ndabihanura, niba ari ukuririmba byose iby'Imana ingabije ndabikora nta na kimwe nsize. Murakoze. Imana ishimwe cyane. Rero nongeye kubaha ikaze bundi bushyashya muri studio za Abayo TV. Noneho ni mukora ari ibintu byose bitangirwa n'isengesho, ndagira ngo noneho kugira ngo impano z'aba bantu zitangire gukora mbere y'ibindi byose babanze basenga Imana, ubundi dutangira igikorwa nyirizina mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Uri Imana nziza, uri nyakubahwa, uri Imana igira neza. Cyambere ntacyo kikunanira, uravuga bikaba tegeka bigakomera. Mana nta wigeze kwiringira ngo umukozi isone, ndetse wajye ugaragara mu bikorwa byose. Habura gatanga umuntu mwari warahabaye, turwaye waradukijije, twambaye ubusa waratwara, labini waratwambitse, ndetse dushonje waratugaburiye Uwiteka. Ibyo n'ubihimbarirwe, turagushimiye aya masaha. Kugira neza bugacya bukira. Icya mbere ntabwo ujya wandika izuba riguye, nta nubwo wandika imvura iguye. Ibyo turanene kuta enefone sitaya, zone pa enekune sasoma. Ibyo turanene dromere, twagushimiye. Ngaho ntushyirwe hejuru. Aya masaha tukaza kajya tujya gutangira. Nimero zuba natwe. Bitavuga Imana bicoceke, havuga ijwi ryawe ryo ryumvikana aha hantu. Tukubere mikoro birangururire kandi uzubane natwe, zudushoboze duhe amagambo y'ubwenge. Ijambo rye ryaratubwiye ngo nimukoma nzamukingurira natwe. Levone stata kune mando ene stakuta ene gome nene fone stata zola wala bi ene fo tala wala ratune tandore wasika nene nene tala wala zene draye. Ngaho urubane natwe rero, ngwino uvugane natwe, uduhe amagambo y'ubwenge. Ijambo tujye kuvugira aha hantu gikora mu mitima y'abantu. Ijambo rye tujye kuvugira aha hantu ribe inkota, genda igashyira mu mitima y'abantu igahinguranya. Yari mu muhinzi, genda agahiga imitima itari kujya kure yawe Kristo. Igarure hafi natune fone sitaya. Rero turagushimiye ko byose ubyumvishe kandi ujya kubana natwe. Namwe nubana natwe ni mu izina rya Yesu ibyo maje twizeye. Amen. Amina, haleluya. Imana ishimwe cyane. Ngira ngo noneho turatangiye nyirizina ikiganiro cyacu. Uwiteka aribuze kuba natwe kandi turizera ko turaza kuyoborwa n'umwuka wera. Ntatinze rero reka mbanze nakire uyu musore, kuko ni ubwa mbere tumwakire muri studio za Abayo TV. Yatubwiye ko ari umuririmbyi. Ndagira ngo gatoya aturirimbire indirimbo ye, wenda yaririmba igitero kimwe na Rofure, ariko abanze asogongeza abantu ku mpano ye yo kuririmba. Mukozi w'Imana, tuguhaye ikaze. Murakoze. Tujye kuririmba indirimbo ivuga ngo mu ijuru imbere y'Imana mfite umuntu mvugira, nawe nagira mu byago niyo mvugira. Mu ijuru imbere y'Imana mfite umuntu mvugira, nawe nagera mu byago niwe utumvugira. Mu ijuru imbere y'Imana mfite umuntu mvugira, nabona tera mu byago niwe utumvugira,
nisunzu sunzu mukizo komeye nisunzu mukizo shoboye nisunzu mukizo tisa yosara bisoboye nacizati munanira ngo butse nufitara busoboye ngo burwayo ufitara busoboye ngo bibazo ufitara bisoboye ngo nambara ufitara zisoboye ayo madeni ufitara yasoboye nacizati munanira nisunzu mukizo komeye nisunzu mukizo shoboye nisunzu mukizo tisa josara bisoboye ariko kumana nicyo bikomeje mfuruka nisunzu mukizo komeye nisunzu mukizo shoboye nisunzu mukizo tisa josara bisoboye misunge niwe buye nyanzwenda guwatsi ariko kumana nityo ikomeze imfuruka misunge nine kalawa wo nyanzwenda ubatsi ariko kumana nityo ikomeze mfuruka nisunzu mukizo komeye nisunzu mukizo shoboye nisunzu mukizo tisa dosara bisoboye mane singe haleluya amenalalawa mana labi singe Mani shimwe cyane nisunze umukiza ukomeye ngo ijambo ry'Imana ryarambiye ngo muri Zaburi 125 ngabiringiye uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa ngahubwo uho ruhamye iteka ngo kandi nk'uko imisozi gosi Yerusalemu ni ku uwiteka gota abantu be uhereye none ukageza iteka ryose Imana ishimwe cyane benshi biringiye amafaranga benshi biringiye ubutunzi benshi biringiye amashuri benshi biringiye imiryango ariko ntakiza nko kwiringira Imana ishobora byose ntakiza nko kugendana n'iyi Imana twizeye nakiza nko kubana n'Uwiteka Imana ishobora byose niyo mpamvu nababwira namwe bakristo bene data yemwe abakurikiye abayo TV yemwe abakurikiye icano n'ukuri Imana ibafashe namwe bakore ku maso mubashe kumenya neza ukwiriye kwiringirwa mubashe kumenya neza ukwiriye gukurikirwa Imana ko twiringiye Imana yo mwijuru bakristo bene data rero mudukurikiye ndagira ngo nubundi twakira uno mukobwa nawe yongere baririmbire kuri ya ndirimbo ye nziza mwakunze muri beshi cyangwa se niba byiza naturirimbira indirimbo yaba afite shyashya uko umwuka wera muyobora muhaye ikaze nawe aturirimbira indirimbo imwe ubundi dukomeze ikiganiro mu izina rya Yesu Kristo amen mani shimwe cyane guse ndaririmba iyihera uko umwuka kuyobora rwose turayakira mu izina rya Yesu amen yahabwe icyubahiro ese buri umuntu arimbye mu gitabo ari kibazo nabyo nacyo bitwaye uko uwiteka aragushoboza icyo ashyira ku mutima wawe ari cyo tugezaho abakurikiye abayo TV Imana ishimwe cyane kandi irimbi yanjye ntacyo Yesu ari kumwe n'abigishwa be Yesu ari kumwe n'abigishwa be arababaza ngo bavuga ko ndinde arababaza ngo bavuga ko ndinde baramusubiza batureriya abandi bati uri Mose barasubira baturi Ezekiyeli cyangwa se uri umwe mu bahanuzi Yesu arababaza ati none se mwebwe muragira ngo ndinde Yesu
arababaza ati none se mwebwe muragira ngo ndinde Petero arihanukira ati Petero arihanukira ati uri Yesu Kristo umwana w'Imana ihoraho twarakumenye Yesu twarakumenye twarakumenye Yesu twarakumenye duhaye agaciro twarakumenye duhuje n'Imana twarakumenye twarakumenye Yesu twarakumenye twarakumenye Yesu twarakumenye duhaye agaciro twarakumenye duhuje n'Imana twarakumenye badukuye mu buretwa Yesu we badukuye muri karande Yesu yawe Yesu nge nzagukorera mwami Yesu we nge nzakugumaho twarakumenye Yesu twarakumenye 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 aduhaye agaciro twarakumenye waduhuje n'Imana twarakumenye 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 Yesu wacu twarakumenye waduhaye agaciro twarakumenye waduhuje n'Imana twarakumenye haleluya anashimwe abarushye mwese n'abaremerewe bafite ibibazo bikomeye cyane muze mu busange Yesu ni karuhura muze mu busange Yesu ni karuhura ni we buye rizima ryanzwe n'abubatsi kandi ku manywa yera ryaratoranijwe muze mu busange Yesu ni karuhura muze mu busange Yesu ni karuhura twarakumenye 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 Yesu wacu twarakumenye waduhaye agaciro twarakumenye waduhuje n'Imana twarakumenye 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 waduhaye agaciro twarakumenye waduhuje n'Imana Yesu wacu twarakumenye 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 waduhaye agaciro twarakumenye waduhuje n'Imana yacu yera twarakumenye Mana ishimwe cyane n'ukuri Kristo twaramumenye kandi ngira ngo nawe udukurikiye nimba utaramumenya nawe nagusaba ngo rwose Imana igukore ku maso kandi Uwiteka agukore ku maso nawe ubashe kumumenya kuko kumenya uyu mwami ntako bisa hari ikintu rero mba mbona nkabona kiranejeje kubona abantu b'abasore cyangwa se urubyiruko ruri muri Kristo ukabona abana nk'aba ngaba bakiriye agakiza n'ukuri ni byiza kandi ni by'igikundiro gusa wenda tutarakomeza ndagira ngo wa musore we ugire icyo usangiza wenda urubyiruko cyangwa abasore bagenzi bawe ubabwira ati wenda ngiye muri uru rugendo cyangwa kumenya Imana hari inyungu runaka nabonyemo ndagira ngo ubisangize abantu kugira ngo byibuze n'abasore barimo kutwumva bumve koko inyungu iri mu kumenya Imana ikintu cya mbere nababwira cyase nabatangariza gukorera Imana ni byiza. Kintu cya mbere gukorera Imana harimo amahoro. Icyo ni cya mbere. Naje gusanga harimo ikintu bita amahoro. Ikindi kintu naje gusanga harimo cyangwa se gukorera Imana kirimo harimo ubwihisho. Rero ikintu nakinjira urubyiruko. Murangiye namenye Imana mu bintu bigoranye mundi kubona umusore yakijijwe cyangwa se yakoreye Imana. Ni ibintu bigoye ariko hamwe na Kristo yagushoboje amayandi magambo akagushoboza akagufata nawe ukamwiyegereza mu yandi magambo birashoboka ikintu nakingengera abasore cyangwa urubyiruko mu bagenzi bange nuko baza mu bintu by'Imana nuko mu bintu by'Imana ni byiza cyane kandi byose ni by'igiciro kuko Satani ahemba nabi Satani ikintu cya mbere akora agushuka kwiba
wa muntu ugiye kwiba satana agahinduka akajya kuri wa muntu ugiye kwiba akaza akagufatana akaza akagenda akabimubwira yamara kubimubwira akaza akagufata satana akabageza utaka baragwembye akagufunga cyangwa akagukubita ugasanga satana guhembye nabi ariko umuntu akoreye imana imuhemba neza kintu nkundira imana niko nuko ihemba ntiyambura kandi ikindi kintu nuko imana atari intereganya ikintu nabingira rero ko mwaza mugakorera imana ko harimo umunyenga harimo byose twagiye ko nta byishye mu kadufite turi muri iyi si aho kwageze mu mana turabigira ntago seka twari dufite muri isa ko twageze mu mana duraseka mbese nta miryango kwa dufite muri isa ko twageze muri imana kuta dusanga imana ifite umuryango imana isimbe rubyiruko bagenzi banje cyo mbimbyingiye no kugira ngo muze mukorere imana imana izabahemba ntage zamba kandi izabagira neza izabageza kure murakoze mana iguhe umugisha cyane ngira ngo buriya nawe Delphine birashoboka ko hari intego uba ufite mu buzima cyangwa se ukavuga ati hari ikintu Imana yankuriye ndetse cyatumye nomatana nayo nkavuga ngo sinzayivaho ndagira ngo ukumbuze abakobwa bagenzi bawe nabo ubakumbuze iby'uru rugendo kuko byanze bikunze hari icyo wamenyemo ndetse hari n'icyo waboneyemo ndagira ngo ikidusangize muri aka kanya mu minota mike dufite wenda ufata akanya gato mbese ukidusangiza duhu ubuhamya gato yabwiye ibyo waboneye muri uru rugendo mbese utubwire imbaraga z'Imana wabonye muri uru rugendo kuko byanze bikunze hari izo wabonye Imana ishimwe cyane n'ukuvuga ngo rero ngiye ibyo nabonye ni byinshi pesi nabigwa ngo mbirangize icyambere cyo narakizwa numvaga nta gusa wenda muri ngiye habagamo gutinya Imana ariko sinaye nzimbwa Imana ikorite sinumvaga inyitayeho ari giye navugaga ntari kubundi ubimana iranze ariko hari ijambo nkunda cyane riboneka muri Zaburi 34 umurongo wa 20 aravuga ngo ibyago n'amakuba by'abakiranutsi ni byinshi ariko Uwiteka abakiza muri byose no kuvuga ngo rero iyo wakirijwe ukakira Imana muri wowe ukakira Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwawe amakuba yaje ntagucika intege rero iyo ukiri utarakizwa biraza ni kwa kundi ujya kwiyahura rero ngiyewe iby'Imana yankoreye ni byinshi yampaye umuryango ima kuvuga ubu ngubu ntago ngiye navugaga Mane shimwe. Gose sinavugaga n'umuntu nyumva aratangara. Ubu ngo tugiye niwacaho navukiye bakubwira ko atari ngiye abanyu mfite mvuga. Bavuga ati suri ya niwe cyangwa. Rero nyimara gukizwa Imana yankoze ku munwa yakoze ururimi rwanjye mbasha kuvuga. Mbese numva nshize ubwoba ntabwo. Mbasha no kuyiririmbira. Mbasha no kuyiririmbira. Ubu ngo nta bwoba mfite. Rero yamaze mu bwoba. Impa gutinyuka. Impa kuyimenya ku gukomera mu bibazo gukomera mu munezero nkayishima aho ngeze hose yampaye umuryango imishuti kandi nziza mana nokuri nta kintu nayishinja pe byo wewe ni byinshi cyane fashe mu mwaka wose bivuga nago nabirangiza ni byinshi cyane imana ishimwe turayishimiye nokuri rwose imana ishimwe cyane ndumva twavuga byinshi cyane kuko buri muntu wese agiye avuga iby'Imana yamukoreye ni byinshi ariko noneho nk'umuvuga butumwa turi kumwe wa musore we birashoboka ko hari ijambo rijya rigufasha ndetse hari n'intego ugenderaho cyangwa se hari n'icyo wasomye muri bibiliya uravuga ati ngiyewe iri jambo riranyubaka iteka ryose numvira ijambo aho nagera hose naribwira umuntu ndagira ngo noneho nguhaye umwanya byibuze nk'iminota nk'ibiri uyifate ubwira abakurikiye abayo TV ijambo rikuri ku mutima mbese ubabwira Imana uko byumva muri iyo minota ibiri mu izina rya Yesu Kristo tuguhaye ikaze murakoze cyane hari ijambo riri kumfasha tujye gusoma ahanga muri Zaburi 145 murongo wa 5 ni Zaburi 145 murongo wa 5 aravuga ngo hahirwa ufite Imana yakoho mutabazi mutabazi we akiringira Uwiteka Imana ye Imana ishimwe reka nongere nsubiremo ni ijambo riri muri Zaburi 146 murongo 5 aravuga ngo hahirwa ufite Imana Yakobo nk'umutabazi nk'umutabazi we akiringira Uwiteka Imana ye Imana ishimwe mu yandi magambo kuba waba utunze kuba waba ufite ibintu byinshi kuba waba warize mu Buhinde kuba warize muri Amerika kuba warize ukomeye bimeze gute ntaguhiri ahubwo hahiye umuntu ufite Imana Yakobo nk'umutabazi umuntu ni uhiriwe uyu mwaka cyangwa se muri iki ni ugiye guhirwa ni ugiye gukenerwa Imana ishimwe uyu muntu ufite Imana Yakobo ni ugiye gutungurana muri uyu mwaka
uyu muntu ufite imana yakobo niwe talawa ugiye kumene fonestaya ugiye kubona ubwihisho cyangwa se ugiye ku nestance enpa imana ishimwe uyu muntu ufite imana ya yakobo niwe ugiye kurya ibyo abandi batari kurya uyu muntu ufite ubwihisho cyangwa se ufite imana yakobo haleluya imana ishimwe niwe mbese niwe ugiye kubona ubwihisho cyangwa se ubutabazi bwema ubundi umuntu ufite imana yakobo nk'umutaba akiringa imana ntagatinya naho ibyago byaza baravuga ati naho ndiho naho napfa nziko nkundwa n'uwiteka ibyo biramagije ndamahoro imana ishimwe uyu muntu yageze mu gikombe cyitwa baka agihindura nk'ahantu h'amasoko imana ishimwe uyu muntu yageze mu byago ntabwo n'ibyago ko bihari ahubwo aravuga ati imana yandengeye cyane ikankura mu rupfu n'uyu munsi iri kumwe na imana ishimwe uwo ni umuntu ufite imana yakuba nk'umutabana kiringira imana imana ishimwe ubundi uyu muntu ufite imana yakoma nk'umutabazi cyangwa se wiringiye imana ikintu cya mbere yabonye ibiciro byazamutse ku isoko ntasenga avuga ngo mana ngo bimanure ngo bikature uwo muntu ntagasenga avuga ngo bikature cyangwa se bimanure ahubwo aravuga ati aho bigeze abarihungeze niba ufite imana yakoma nk'umutabazi ukaba wiringiye imana yawe wivuga ngo mana ngo kature ibiciro byageze ku isoko ngo byahenze ngo urareba oya ahubwo avuga ati mana aho bigeze nanjye hanzamure uhangeze imana ishimwe uyu ni umuntu ufite imana yaho yakobo nk'umutabazi akiringira imana ye ubundi uyu muntu ntagatinya ikibi cyose ntagagitinya uko byasa kose umuntu ufite imana yaho yakobo nk'umutabazi akiringira imana ye uko byasa kose ntacyo akena ntacyo abura umuntu witwa yobu yigeze yavuga neza avuga ngo haracyariho ibyiringiro ko naho igiti cyatemwa cyakongera kigashibu imana ishimwe uyu ni umuntu ufite ibyiringiro kandi umuntu ufite ibyiringiro uko byasa kose naho yarya nyuma y'abandi ntacyo bimutwara naho yakambara nyuma y'abandi ntacyo bimutwara uyu muntu ufite imana yakobo ikintu cya mbere ikosa imana itakora iyo ufite imana yakobo ikosa itakora rya mbere ntabwo gutuza kureba ibiguhiga ahubwo gutuza mu biguhiga ikakurindira mu biguhiga imana ishimwe ariko imana ishimwe uyu ni umuntu ufite imana yakobo ntabwo yakujyana kureba ibiguhiga ahubwo igutuza mu biguhiga ikakurinda muri bya bindi biguhiga imana ishimwe uyu ni umuntu ufite imana yakobo kandi uyu muntu uko byasa kose avuga ati ni ukuri aririmba indirimbo ya 21 mu gakiza nimuze turebe imbere twiringire imana ya dutegereze igitondo imana yacu ntizakora imirimo ngo izategeke isi yose nyuma yizirukana satani ngo natarawa rabini ngo nirangiza ngo tuzanisha ntidusaba ikindi kintu kuko imana ijya itwumvira imana ishimwe ndetse uyu muntu ufite imana yakora nk'umutabazi akiringira imana ye uyu nguyu aba aririmba indi ndirimbo ivuga ngo kera bakwiringiraga ngo bari mu mahoro bagufite tugufite nta wundi murengezi twigera twifuza na rimwe uwo ni umuntu ufite imana yakora nk'umutabazi imana ishimwe dushimiye imana rero ikindi kintu nababwira uko byasa kose imana ntabwo yakora ikosa yo gufata umuntu wayo ngo imuteze abantu icyo kintu ntabwo mpfa kuba ufite imana yakobo umuntu ufite imana yakobo agiye gutungura umuntu ufite imana yakobo agiye guca abandi bananiwe guca umuntu ufite imana yakobo agiye kwitera umwitero abandi bari kwicwa n'imbeho uyu muntu ufite imana yakobo ubwo ubunyereri buca uyu wagiye gutambuka muri ubunyereri ntacyo abantu uno muntu ufite imana yakobo nk'umutabazi akiringira imana imana ishimwe dushimiye imana mu gihugu cyo mu ijoro wenda nibyo ngibyo navugaho gatoya ndabashimiye cyane abo twabanye muri iki kiganiro nababwira ngo ibiganiro nk'ibi nakagaruka kuri cano yanyu abayo tv youtube cano rero nimba utarakora subscribe kuri cano kanda hasi mu ijambo ritukura urahita ubona akantu kameze nk'akazogera ugakandemo uzajya ubona notification uko tuzanye inkuru nshyashya cyangwa se imana iturarikiye umukozi w'imana ugiye utanga abandi kubibona birashoboka ko waba ufite ubuhamya birashoboka ko waba ufite ijambo ry'imana muri wowe uri umuhanzi birashoboka ko hari n'indi mpano ufite kandi uzi ko yafasha abantu watwandikiraho hasi muri komenti tukazagushaka ubundi tukagufatira ikiganiro tukagishyira hano kuri cano turifuza kwamamaza ubwami bw'imana bigishoboka turifuza gukorera imana tugifite uburyo niyo mpamvu rero turimo gukorera imana dushishikaye niyo mpamvu turimo gukorera imana tugifite uburyo turabizi ko ejo hatari ahacu kandi ngo kora ibyiza ugifite uburyo rero birashoboka ko waba ufite ubuhamya birashoboka ko waba ufite ijambo ry'imana muri wowe birashoboka ko waba ufite cyangwa indi nkuru idasanzwe ariko uzi yafasha abantu cyangwa se ukabuza umuntu ubabaye ukeneye ubuvugizi ukeneye gufashwa ubu ngubu
natubwira hasi aho ngaho muri comment cyangwa ukatwandikira cyangwa ukaduhamagara kuko nimero twayitanze hasi ubundi tukakugeraho tugafata video tugashyira hano kuri YouTube channel abantu bagafashwa n'ibyo byiza Imana yashyize muri wowe cyangwa se bakabana kugira ubufasha kuri uwo muntu wabubabaye murakoze rero Imana ibahumugisha iyi